imbuga nkoranyambaga zigiye zitandukanye, ibitangazamakuru bigiye bitandukanye biri gukomeza kugaruka kuri Aline Gahongayire. Muramukunda, muramuzi uyu mubyeyi, muramukunda cyane hano mu gihugu cy'u Rwanda. Mu by'ukuri Aline Gahongayire muramukunda, Dr. Alga niko bamwita. Dr. Alga kuri ubu ari gutungura abantu ku rwego rwo hejuru bitewe n'ukuntu yananutse mu buryo bugaragara. Yarananutse ku rwego abantu ku mbuga bari kubibona bakagira ubwoba, bavuga bati Aline byagenze gute? Aline bamwe bakanamuhamagara bakavuga ngo Aline koko tugusezereho ko tubona ibintu byanze, Aline byagenze gute kumeze gutyo? Mw'abantu mwe birababaje cyane, abantu benshi aya makuru bari gukomeza kuyagarukaho cyane. Ariko hari ibintu dushobora gufata nk'aho ari ibintu bisanzwe nyamaze bikomeye. Ibi bintu ngiye kubivuga nifashishije amagambo Aline Gahongayire aherutse gutangaza, ndetse n'ibiganiro bijya bitandukanye Aline Gahongayire yigeze gukora. Aline Gahongayire kuri ubu ndiho ndakugezaho aya makuru. Mu mezi atanu Aline Gahongayire yarateranye, donc yarameze neza. Aline Gahongayire yarabyibushye nyine. Aline Gahongayire uburyo ananutse ni uburyo nyine buhutiyeho, donc ni uburyo bwihuse, anari byo bintu abantu benshi mu by'ukuri bari gukomeza kugarukaho cyane, bavuga ngo ubu koko ibi bintu twabyita kunanuka cyangwa haba harimo ibindi bibazo, ugasanga bari kubidurisha. Aline Gahongayire mu mezi atanu ashize yakoze ikiganiro n'imwe muri TV za YouTube zikorera hano mu Rwanda, arangije atangaza amagambo ateye ubwoba, ariko kandi yita Imana inyabitangaza. Aline Gahongayire yatangaje ko yarwaye kanseri mu mezi atanu ashize ikiganiro yaragikoze. Aline Gahongayire yatangaje ko yarwaye kanseri, ngira ngo uburyo yumvikanaga yari kanseri yo mu muhogo. Yumvise ngo ubuzima bwe butameze neza, sinzi ukuntu yavuze ngo yari yanarabibwiwe gutyo. Arangije ajya ku bitaro avuga ngo ijwi ryanjye we ngo ryarigiye kuzagera, donc ni kanseri yo mu muhogo Aline Gahongayire yarwaye. Ubwo ni ikiganiro yakoze mu mezi atanu, ngo byanga byakunda ubwo ni imbere yaho nyine amezi atanu nyine gutyo waza gukora ikiganiro gutyo, ubwo yaje bivugwa ko yakize. Aline Gahongayire ubwo birumvikana abaho gusenga, ni umukozi w'Imana, abona ubuzima bwe bugeze ahantu habi, aravuga ati nta kindi kubona nsigaranye nisengesha, akanabaza Imana ngo ngiye gupfa. Aline Gahongayire ajya ku isengesho, arangije ajya ngo ku bitaro kwisuzumisha. Ni ibitaro bindi yagiyeho atari ibyo yagiyeho bwa mbere. Yagiye ngo kwisuzumisha asanga iyo kanseri yo mu muhogo yarakize. Umunyamakuru ubwe yisubiriyemo aramubwira ngo Aline Gahongayire tubwire, wakize kanseri yo mu muhogo? Wakize kanseri? Hanyuma Aline Gahongayire arikiriza ati yega, atari ko tuzagira umwanya wo kubivugaho. Kanseri byanyibukije, ntabwo ndi buvuge ngo ni kanaka ngo ni kanaka, byanyibukije uwo muntu wavuze ko ngo yakize kanseri arangije mu gihe runaka iyo kanseri bivugwa ko ariyo yamuhitanye. Abantu bari kugira ubwoba bukomeye cyane. Munyihanganire wenda kuba wenda ndi gukoresha izi mvugo, ariko abakunzi ba Aline Gahongayire bafite ubwoba bukomeye cyane. Nubwo Aline Gahongayire aherutse kuvuga ati njyewe ubwanjye ni njye wicaye nditekerezaho, ndavuga ni njye nshaka ukomeze, just love yourself, nyine kwikunda, ndavuga ngo mu by'ukuri ni njye nshaka kumera uko meze, ni njye ushaka uko nshaka kumera, ni njye ukuzi,
Donc Aline Gahongayire ravuga ngo niyigaho nitekerezaho ndireba ubwanjye hanyuma ndavuga ngo nkwiriye gukora ibingibi. Arangije ajya mu bitaro apimisha indwara zose nk'ushaka kumenya ubuzima bwe, hanyuma afata ngo umwanzuro wo kuvuga ngo agomba kunanuka. Nyine ajya kumugo ngo nama regime ngo nibiki nibiki, ariko uko Aline Gahongayire yarameze. Benshi bakavuga bati sinzi niba Aline Gahongayire yari kwifuza ko ananuka, bati byanga byakunda Gahongayire ashobora kuba ari kuduhisha kugira ngo abantu batagira ubwoba, wenda ngo nabaye gutya na gutya. Donc wumve ingira ngo aya ntabwo ari amagambo yanjye, uri kugenda ubona ku mbuga nkoranyambaga ari nubwe yari ihamagariwe yoherezwa ama voice abantu bamubwira ngo Aline waranduye, Aline ko wabaye gutyo, urwaye kanseri ugiye gupfa, ugiye kuducika. Ubwe yavuze ko yakiriye message zimeze gutyo, bamwe ngo banamusezerero bavuga ngo turabona ahantu uri kwerekeza ibintu bigeze ahabi, hari n'abari kuvuga ngo yabaye ngo nka seriredio. Aba bantu bari kubivuga bavuga bati dore umwanzi wacu, none dore ukuntu biri kugenda, n'ukuri n'abantu mwe birababaje cyane. Aline Gahongayire abantu benshi bari gukomeza kumugarukaho cyane ku mbuga nkoranyambaga zigiye zitandukanye, benshi bari gutanga ibitekerezo bijye bitandukanye, ariko kandi ba reflectinga kuri icyo kiganiro amezi atanu yavuze ngo narwaye kanseri narayikize ubu ntaka. Nyine ibintu nk'ibyo ngibyo yita Imana inyabitangaza, nyamaze nyine abantu bakavuga bateri igihe umuntu ashobora kuvuga ngo yakize ikintu, ugasanga ahubwo mu by'ukuri cyafashe indi ntera, ugasanga kimugizeho ingaruka zikomeye cyane. Mw'abantu umwe birarenze cyane. Aline Gahongayire ni umuntu waciye mu bibazo kugira ngo wumve ubuzima bwe. Aline Gahongayire yaciye mu bibazo bikomeye cyane, harimo abo kujyo kubura abo mu muryango we, murabizi genocide kuri abatutsi mwaka 1994 yamusize mu by'ukuri afite abo mu muryango bakeya. Aline Gahongayire iwabo bari bafite amafaranga, bari bafite amafaranga batunze, ariko genocide iba nyuma yaho yisanze we na mama we mu buzima bugoye cyane, ubuzima bubabaje, ubuzima nyine bukarishye. Arangije Aline kimwe no gusenga, kimwe no kwiyegereza Imana, Imana iramusetsa. Yaciye mu buzima bukomeye cyane, aribyo wenda abantu bari kugenda bavuga bati se yashoboka se ari ku buzima hari yakomeje guca mu wenda aribyo byatuma ananuka. Aline Gahongayire 2013 yasezeranye, yakoze mariage ajya mu murenge arasezerana, ngira ngo yasezeranye n'ubita Gahima Gabriel 2014, amakuru ajya hanze ko bombi batandukanye 2014. Aline Gahongayire ahura n'ikigeragezo gikomeye cyane, abura umwana w'imfura. Mw'abantu yaciye mu buzima bukomeje, ibigeragezo birakomeza za 2017, Gahima Gabriel na Aline Gahongayire umugabo we baratandukana, divorce iraba, barasinya nyine ko batandukanye. Gahima Gabriel arangije yandika ngamabaruwa ngo murumuna we ngungu utarashaka, ubwo yabwiraga umusore utarashaka, yashinjaga Aline Gahongayire ngo guturugo, ngo umugore uturugo, ibintu nk'ibyo ngibyo. Ngira ngo mu by'ukuri wenda nuko ndiho ndakunyuramo mu mateka gake gake, ariko wumve ngo Aline Gahongayire yaciye mu buzima bw'ibigeragezo. Hanigiye yigeze kwivugira ati nigeze kunanuka mera nk'agati, ati si abantu bari kuvuga ngo narananutse, ati nigeze kunanuka nta kazi biro bitewe n'ibigeragezo. Nyine umuntu uri mu Mana yahuye n'ibigeragezo bikomeye cyane, wumve ngo Aline Gahongayire ibitekerezo ni byinshi cyane biri gukomeza kugaruka kuri aya makuru, uburyo yananutse mu buryo bugaragara. Mu by'ukuri n'icyo cya kanseri yigeze kurwara agitangaza amezi atanu ashize, benshi bari kugira ubwoba bavuga bati Aline Gahongayire nta kindi usibye kugusengera. Ariko kandi
bakanagaruka ku kuntu mu byukuri ubusanga umuntu abyibushye abantu nibabe nta muntu zabati yarikoze ikintu kibyibushye gutya koko nka ugikenyereye kuri matera hanyuma akazi ibindi bigeragezo umuntu yananuka bati nubunda nagateri gusubwo koko wananutse wanyunyuzwe mu biki kuri kunanuka byagenze gute ariko benshi ikintu bari guhurizaho uburyo Aline Gahongayire yarameze nyina rumuma murimo ibikano ubona nyina ari ikimama donc abantu benshi bari kuvuga bati mu byukuri nibwo yagaragara neza nubwo abantu nyine bari kugenda bavuga ibintu byinshi bijye bitandukanye byo kunanuka batire babyishakiye mu byukuri abantu benshi bari gutsitsa bavuga ngo Aline Gahongayire byanga byakunda afite ikibazo gikomeye cyane afite ikibazo gikomeye cyane mu buzima donc wumve ngo ni byinshi nawe uri kugenda ubona ku mbuga nkoranyambaga amafoto aragwara kuri iyo screen yawe uburyo Aline Gahongayire angana donc ni ibintu mu by'ukuri biteye ubwoba umubonye amafoto ugereranije uko yarabyibushye n'ubu ngubu nyine uri kubona ko biteye ubwoba ku rwego rwo hejuru ari kugenda nk'abantu mwari gutera abantu ubwoba Aline Gahongayire mbarabure kuri ubu afite igitaramo i Buruseli mu Bubiligi ngira ngo ni igitaramo kizaba ku itariki ya 5 Oktobre 2024 ni igitaramo kizatangira saa 12 hanyuma hariya mu Bubiligi kikabera to Hotel Blisto Stefani kwinjira ni amayero 50 entrance ni mu gibara niba ari VIP amadorari 100 gutyo donc wumve nyine n'ubundi nacyo gihugu kuri ubu ngubu ari kubarizwamo nubwo bamwe bavuze bati buriya wasanga yaragiye mu bubiri yagiye no kwibagisha ibintu nk'ibyo donc ni byinshi nyine kuri uku kunanuka biri kugenda bivugwa cyane bati kwibagisha yakoze operation kugira ngo angane kuriya donc ni byinshi biri kuvugwa umukozi w'Imana kujya kwibagisha donc ni byinshi biri kuvugwa ku mbuga nkoranyambaga so iki gitaramo rero abantu bari i Buruseli hariya mu Bubiligi n'ukuri muzakitabire ngira ngo azaba ari niba ari gara night bazakora donc bizaba ari ibihe by'umunezero bizaba ari ibihe byo guhembukirwa bizaba ari ibihe byo kwiyegereza Imana hamwe n'umuramyi Dr. Arga Aline Gahongayire n'ukuri kuri iyi location muzakitabire ku itariki ya 5 z'ukwezi kwa 10 ntimuzabure ndabizi ko abakunzi bacu bari hari mu Bubiligi rwose ni benshi cyane badukurikira barabitwereka tubona mu mibare y'abantu bagenda badukurikira so nizere ko iki gitaramo muzakitabira kandi muzarushaho kuba mwaryoherwa n'indirimbo za Aline Gahongayire mwakunze cyane so reja ndabakunda nitwa Shadu iyi ni Shadu 250 TV nkubwire ngo niba utarakanda subscribe ubikore tujye tubana 5 kuri 5.